Kibazo dufite. Muzambwire Kagame ariko mvuze ngo hari agakecuru kitwa na Mukarwego utaragushima cyane cyane, nta nubwo umuzi, utari ku ibikorwa mukoreye muri uyu mwaka, uturaryama agataraka. Yaragushimye rwose, babonye umuhanda. Mana yanjye, uzanye amajyambere cyane. Aya mazu yarasanzwe ari amazu asanzwe y'amafuti, ariko none urabona bwubatse amaduka. None tuvuga ko isura y'umujyi iri guhinduka. Mbese ni uyu mujyi, ni umujyi ndagapfa. Uyu munsi nibwo hatashywe ku mugaragaro ibikorwa by'icyiciro cya gatatu cy'imishinga Banki y'Isi yateyemo inkunga Guverinoma y'u Rwanda mu guteza imbere imijyi yunganira Kigali. Mu mijyi itandatu yunganira Kigali, mu gihe cy'amezi 20 hubatswe imihanda ya kaburimbo ingana n'ibirometero 42, byatwaye asaga miliyari 43 z'amafaranga y'u Rwanda. Hagereye ni uko kugera hano, ugera mu Murara, hari harimo ibintu by'ibinogo cyane bikomeye cyane. Imodoka kugeraho byarazigoraga, natwe ubwacu nk'abantu dukoresha amagare twagenda bitugoye, twagenda duhirima mu byondo, ariko ubu kuba guno muhanda gugeze.